ikwirakwizwa rya mpox mu baturage ni izihe? Nibyo koko, wenda tugarutse n'inyuma kuri ubwo bukangurambaga twagiye dukora. Mpox iza nkuko nabibabwiye mu mpera z'ukwezi kwa karindwi, igaragara hano mu Rwanda no mu kwa munani hagati. Twari turi mu gihe twiteguraga yuko mu minsi mike abanyeshuri bagombaga gusubira ku ishuri, bituma ubukangurambaga tubushyiramo imbaraga mu mashuri. Ngira ngo urabizi, abantu benshi bo mu Rwanda babaye mu mashuri, abantu benshi babaye muri interna, urugwiro ruhaba cyangwa se n'ibihakorerwa rimwe na rimwe, abana babari hamwe mu buryo bw'ikivandimwe. Ku buryo bya bintu twavugaga byo kwambarana biba bihari cyane mu mashuri, byari ngombwa rero yuko dufata ingamba. Cya mbere twakoze cyari kubanza guha ubumenyi abarimu ndetse n'abahagarariye amashuri, abayobozi, kugira ngo bazabashe kujya bahora babwira abana uburyo bwo kwirinda. Mu mashuri hose twahagejeje ibikoresho imfashanyigisho bibafasha kumenya ibimenyetso bya mpox nuko twabibabwiye n'uburyo bwo kwirinda, ariko ibyo twanabigejeje hirya no hino ahahurira abantu benshi. Ubwo rero byari mu buryo bw'ubukangurambaga. Ikindi cya kabiri twakoze byari ugukorana n'itangazamakuru, nabyo turabikomeje kandi tuzabikomeza, kugira ngo abakurikira imirongo itandukanye, amateleviziyo akorera mu Rwanda atandukanye harimo n'aba Pacis TV, bakomeze kubona ubutumwa bwo kwirinda, ndetse n'ugize ikibazo abashe kuba yakibaza. Aho twagiye tugera hamwe na hamwe, bagiye banafungura imirongo, abaturage bakaduhamagara tukabasubiza. Ariko icy'ingenzi cyo tugamije ni ukugira ngo umuturage ukeneye amakuru yose ayamenye, kandi abashe kuorganiza ubuzima bwe ayagendeyeho. Ikindi ni ibijyanye rero no kurwanya indwara. Ubu ku mipaka yose, imipaka twagaragaje nk'aho hari imipaka iteye ikibazo ishobora kunyuraho abantu bafite mpox cyangwa se bafite ubundi burwayi, hari amatsinda yacu ahakorera akora ibyo bita screening, areba abantu binjira uko bameze, ugaragaje ibimenyetso akitabwaho akajyanwa mu mavuriro akaba yavurwa agakira. Hanyuma ikindi ni uko twongereye n'ubushobozi bwo gupima ibizamini bya mpox mu laboratoire. Ubundi mbere byapimirwaga gusa i Kigali muri laboratoire y'icyitegererezo, ariko ubu hamaze gufungurwa izindi eshatu ziyongera kuri iyo ngiyo y'i Kigali muzi mwese, National Reference Lab. Harimo laboratoire irimo ikorera mu bitaro bya Gisenyi, ikorera mu bitaro bya Gihundwe, ndetse n'ikorera mu bitaro bya kaminuza bya Butare. Ibyo rero bizamura ubushobozi ku buryo uwakenera gupimisha ibizamini bitagombera kuva hiryo za Rusizi ngo aze gupimisha i Kigali, kandi afite Gihundwe. Kimwe n'uko Gisenyi na biriya bice byegereye haba hari uburyo bwo kupimira ibizamini no kwita ku barwayi bitabaye ngombwa ko abantu bakora ingendo ndende. Mm-hmm.